cyane ya gospel aho dakubonye no mu gitaramo cyatunze ndetse n'abandi bahanzi bagiye batandukanye niki gigutera gukunda gospel cyane gutyo gospel ni wo muziki live music sinaje muri gospel ya playback niyo mpamvu rero kandi nkunda live music ndetse n'ubutumwa baba burimo so kandi nkaba mvuga mu ryango w'abakristo ibyo byose indirimbo nziza zankomeje uko nkomeje n'umuririmbye inshyashya ntabwo nzizi ariko nk'amarubume nagenzikurikira kenshi niye mesaje rero kuri we dusoze ni ukubwira ngo abahanzi bajye bashyigikirana ubwo nyamara abagospel bashyigikirana ndetse n'abasakira bajye baza barebe music is a music kuko yari umuziki umwe gusubiza n'ahandi no kwitekerezaho murakoze cyane twakiriye umwe mu banyamakuru beza basiporo ariko n'imyidagaduro ntajya ayitangwa yitwa Rigan Rugaju Rigan turakwakiriye muri konseri ya Pastor Mumezi murakoze cyane ndabashimiye wambaye neza cyane urasa neza murakoze cyane konseri umaze igihe kingana gute uyizi ni nk'ukwezi kurenga kubera ko Prosper ajya kwitegura yaramvugishije ambwira igitekerezo cyiza cyane afite so nk'umuvandimwe rero nagombaga kumusapotinga mu buryo bwose abakurikira social media zanjye barayibonye twakoraga collaboration ku mavideo yose yamamaza igitaramo so niki nambwiye 1 month before yuko biba ariko si kumumenye gute Prosper tumenyana ni bishingiye ku kuba nkunda gospel cyane abartiste bose majorite ba gospel mbambazi ni indirimbo numva cyane n'abantu nkunda cyane kuko n'abantu indirimbo zabo zihembura ubugingo kandi icyo ni igice gikomeye mu bice bigize umuntu dushobora kureba iby'umupira tukajya mu bindi bintu byo kwishimisha ibyo nyine bigakemura igice navuga ngo cy'amarangamutima asanzwe ugafana ikipe igatsinda cyangwa se ukabara yatsinzwe ariko burya ubugingo nabwo bugira ibibugaburira ibibutunga kumva ijambo ry'imana kurisoma kumva indirimbo zihimbaza imana ziramya imana ni muri icyo kintu rero nakomeje kugenda nkora cyangwa nshingiraho ngenda ngira na connection na bamwe muri abo bartiste siwe gusa n'abandi batandukanye ariko by'umwihariko we nkunda imyandikire cyane nicyo kintu cyankuruye imyandikire cyane kuko ni umuntu wandika akavuga cyane ku ndirimbo z'amashimwe ni umuntu umutima we uko inyandiko ze ziba ziteye imiririmbire ye nubwo turi mu isi irimo ibibazo irimo ibintu bibabaje ariko wumva ikintu cyitwa ishimwe gushima imana kuvuga ineza y'imana ubuntu bw'imana kugera neza kw'imana ni ikintu asubiramo kenshi cyane ibyo rero bituma mukunda kuko nanemera cyane izo nyigisho zimeze gutyo z'uko imana ari nziza nubwo ibibazo byaba bihari n'ibice ariko imana yo ikomeza kuba nziza idahinduka nyine ibyo binirukana n'ubwoba ukabaho uzi neza ko niba bitanameze neza uyu munsi hari imana nyine izagira ikikora bikagenda neza yego Rugaju ni cyo kintu witeze muri iyi konseri ya Kamesa niteze kuza kubona performance nziza kubera yuko lineup ye nayikunze cyane icya mbere ni kimwe n'ibyo twavugaga nureba na Bosco uhari nawe ni umwanditsi mwiza cyane aririmba indirimbo z'agakiza gucungurwa indirimbo y'abantu benshi bamenye ni muri Yesu Kristo mu mibabaro ye ibintu nk'ibyo abantu barayizi n'izindi ndirimbo kugera no ku ndirimbo nshya afite zirimo inkuru y'urukundo niko indirimbo ye yitwa nayo ni indirimbo n'izindi nyinshi zose imyandikire ye nawe ni umuntu ugaruka cyane ku bintu bijyanye n'agakiza kwibutsa abantu gukizwa kwakira imana kwibutsa abantu uburyo twacunguwe tukagurwa amaraso y'igiciro ni umuntu ubona nawe w'umuririmbyi ariko ubirimo neza ufite ayo mavuta wareba Gabi Kamanzi imyaka amaze aririmba ni umuhanzikazi mwiza twese dukunda ufite indirimbo nziza yahereye kera cyane biyokarisha n'ikinyenda hayo akiri mu Rwanda indirimbo niwe Gabi yayiririmbyemo amaze donc imyaka myinshi ni umukozi w'Imana ku buryo iyo ndebye lineup nkareba n'abandi bantu barimo ba Serge na surprise nzi igiye kwa mukanya aho kuko n'ubundi ibi bizasohoka nyuma
ya Adrien na Adrien araza guperforminga Adrien Misigaro ari hano mu Rwanda biragaragara yuko haraza kuba nyine hari navuga ngo umwuka wo guhimbaza no kuramenya mu buryo bufatika ni lineup nziza cyane ariko kiruta byose niteze performance idasanzwe ya Prosper kuko ni umuntu twabanye muri uku kwezi kose yagiye afata ibihe akiherera akajya ku musozi agasenga yakoze ama repetition menshi kugeza igijwi ryananiwe namwe na Prosper ruhuka ujye kuri hoteli uryamu sinzira utuzi imana izakora ibyayo donc yiteguye muri aspect zose yaba ari mu mutwe yaba ari mu by'ubugingo gusengera iki gitaramo yaba ari kurepeta neza we na bande y'ibintu byose barabihuje nta guhusha niteze na busa niteze ibintu byiza cyane niye message kuri we message wumva kuri ku mutima bijyanye n'ubwo buzima mwabanyemo mubandamo kugeza umunsi niki kiri ku mutima wumva ushaka kumubwira Prosper ndashaka kubanza kumubwira ko mukunda apeti frere ndamukunda mukundira iki mukundira uwari we personality ye ni umukozi w'Imana ariko ugira n'umutima mwiza donc yemera Imana ariko kera n'imbuto icyo ni ikintu kiza cyane ikindi namubwira ngo akomeze mu murongo arimo ntabwo yigeze ayoba ari mu nzira nziza cyane kubona umujene muto Prosper ntabwo ari mukuru cyane wamenyekanye mu myaka nk'itanu ishize akabona amafaranga ariko akaguma mu byizerwa ntabwo ari benshi babishobora so namubwira nti ibi ngibi biri kuba abantu kuza bakamukunda bakamwereka urukundo bakamushyigikira ni ibimenyetso by'uko Imana iri kumwe nawe hari ijambo rikomeye yigeze kumbwira namaje ni cyegeye kigutera ubwoba mu buzima bwawe arambwira ngo nigiye nari kumva presence y'Imana mu buzima bwanjye kwa kundi nyine wumva uri empty mu mutima ukumva wagiye kure y'Imana ati ibyo bihenda bitinya ngafata igihe ngasenga cyane icyo kintu ubwe kiza ubwe azakomeze kugarda icyo kintu kurinda ko Imana yamujya kure azahorane n'Imana kuko Imana yo ntivaho ahantu Imana ibiri hose nubwo ibiri hose ariko nyine igira uko umuntu ayisanga no yihunga yibihari nagumane nayo niyo matane nayo ibindi navuga ngo imbere ni heza azakora amakonseri menshi akomeye azamwe artiste ukomeye azagira umuryango mwiza nibisanzwe nuko mbwira ko mukunda kandi the future is more brighter than today okay namu challenging muri ubu buryo next time kuko muhari yaba rimwe nanje nabandi bose kandi dukunda ibyakora reka tubanze tumusunike hari level yo mu Rwanda mu bitaramo bya gospel bimaze kugaragara yuko iyo wahitinze neza ahantu kahakubita bikagenda neza umuntu ushobora gutekereza ibindi nje namugira inama ebyiri nabanza akore indirimbo nyinshi nziza z'ikinyarwanda zimeze neza ko n'Imana izimuhasenge cyane Imana nyine izimuhe next time turebe ko twakorera muri arena niyo byafata 2 years hanyuma nyuma ya arena muri cyo gihe gukora inyarwanda ndabizi ko azi kuririmba Swahili nakoremo na Kaswahili tube dutekereza iyi regio abantu batabyuma nka business ni mu buryo bubiri nabwo ari business nabyo sinabyanga kuvuga ngo yabonye amafaranga akwi muri gospel ari abantu babifata ukuntu ngo nugucuruza ngo Imana yaguhaye si ugucuruza Imana none ko adacuruza ibirayi bigende bite nyine ugomba kubona amafaranga nawe yakwi muri gospel so agomba koho kandi neza so ikintu kimwe cyonyine mbona kindi cyo gutargeting apart yo kuvuga ngo bizamwagura audience nibyo yabona bimutunga bikaguka ariko the main purpose ari nayo calling no guhamagarira abantu benshi kugaruka ku mwami icyo rero ntabwo ari abanyarwanda n'abarundi gusa n'abandi bantu bumva ikinyarwanda abanyamurenge abahari masisa abagogwe n'abandi sabo gusa hari abantu bo mu bindi bihugu bumva icyongereza bumva Swahili bumva n'izindi ndimi bashobora kuririmba nabo bakeneye kumenya Imana donc mu ijoro ryakeye nibwo narandinze mva Kenya ntashobora kumva ibintu ni nasiri iri gukora indirimbo yanga y'umunyarwanda so dukeneye nyinshi rero nawe rero tumukeneye muri abo bantu baza kuri iyo
market tukayigarurira and mwibuke n'ikindi kintu ni byiza ku gihugu cyacu cause iyo dufite abartiste nyine badashobora kurenga imipaka bizitira ibintu byinshi mu buryo bwa amafaranga bizitira ibintu byinshi mu buryo bw'ubutumwa buvano bujyayo bizitira ibintu byinshi mu buryo butuma igihugu cyacu kirushaho kumenyekana donc nubwo ari gospel cyane intego nyirizina ari ukuzana abantu ku mwami ariko nta nubwo imana yavuze ngo igihugu cyanyu ntikizamenyekane kubera imana nabahaye oya nabyo nyine birimo izindi nyungu so ni ikintu kigari abahanzi ba gospel kandi mbona bari gushobora cyane baterura bakakijyana bakakigeza ku rwego mpuzamahanga kandi numwe mu beza dufite yabikora Rugaju hashize hashize icyumweru kimwe Krizo akoze concert uyu munsi urabona iki concert ishobora kuzamo abantu benshi yande ya prosper Imana ntabwo umuntu twaje gusenga ibintu byitwa konseri tubanze tubikuremo ahangaha ni mu rusengero aha nahera twaje gusenga rero ntabwo umuntu asenga Imana ku cyumweru kuko Krizo yaje ngo avuga ngo ku kindi sindi bujyeyo ngo kuko prosper ari we rero dufashe gusenga oya Imana tuyisenga ibihe byose na nyuma y'undi nizera yuko abantu baza wenda ikiba gihari gusa wenda gishobora gutuma hamwe bikunda cyane ahandi ntibikunde cyane haba harimo aspect nyinshi ese hari ibihe bintu bindi wenda mu mujyi kuko hari n'indi audience ibaho y'abantu bo baza mu bitaramo juste atari kuvuga ngo ni abasanzwe basenga cyangwa cyane ahubwo bakareba niyo nkuru iri mu mujyi ngomba kujyayo so uyu munsi hari match za aperi hari match za zamaniyu hari n'ibindi bitaramo nagiye mbona byagiye babyandi makorari hano mu mujyi wenda bishobora kuba nka hindrance cyangwa se akantu gato kakumamo nk'ukora wenda ko abantu baba benshi cyane nk'uko byagenze kwa Krizo ikindi wenda ni na media uburyo yakira ibintu wenda na timing n'ibiki ibyo birashoboka wenda ko tutabona abantu nk'abaje kwa Krizo ijana ku ijana ariko abaza ikingenzi abaza niba ari 300,000 abo nibo bagombaga kuza kuko Imana yo ntihusha ubwo yari iziko message igenewe abo ngabo abo rero uko bari buze bangana nuza ya media mfatanyije na Grand Frere David Bayingana twabonye support ya media mwese mbashimire ibitangazamakuru byandika amaradiyo amateleviziyo aba social influencers batandukanye badufashije n'ukuri bose Imana ibaho umugisha cyane turabashikoze cyane murakoze nawe turakwakiriye kirike iyi ni Celebs Magazine kuri Flash TV turishimye ko mutwakiriye uyu munsi ni umunsi ufata gute kuri wowe ngewe umunsi wese batangaje ngo ni uguhimbaza Imana no kuramya si tu nk'abanzi bacu ni ukuri kw'Imana umve muri church ariko ndavuga ati ngoma no kuza hano rero ni umunsi umpa ibyishimo mu buzima bwanjye Prosper nkomeza ubundi umukundira iki Prosper cyane turavukana cyo ni kimwe mu maraso ikindi tuvukana no mu buryo bw'umwuka urumva rero kuza yakoze igitaramo tugomba kuza kumushyigikira kuko yadutekeye natwe twaje kurya mu by'umwuka kandi mu muhanzi w'amavuta sindi ndakubivuga isi yose irabizi kandi ku giti cyanjye ndamwemera icyo kintu wakwifuriza nkomeza nkwishimira ushaka nk'uko nashatse nkamwishimira gutera imbere akarushaho kunguka Imana isi ya none benshi barifuza ama mega concert ariko mu by'ukuri badafite Imana muri bo nifuza ko babanza kuba ubutumwa mbere ko batanga ubutumwa iyi nkubiri y'ibitaramo bigiye bitandukanye mu cyumweru gishize handitse kuba konseri ya Krizo ndasinze uyu munsi hashize icyumweru kimwe ubwo inkomezi nawe agize konseri urabona abantu bari bwitabire konseri bihagije oke njyewe uko mbere ya Krizo pe twariganye Krizo mu by'ukuri twespectinga ko agashobora no kubura abantu ariko Imana rero ikoresha abanyembaraga abanyantege kugira ngo yigaragaze rero Krizo ni ukuri ko Imana yarigaragaje ko iriya BK Arena yaruse warayibonye ni konseri rero sindinjiramo ngo ndayabaje ariko icyo nzi ko nkomeze Prosper arabona abantu kandi icyo mwizeye aratanga ikintu kivuye ku mutima kandi cyiza yes reka no kugukerereza wenda turimo kuganira umaze kuruka igitaramo kimeze turagushimiye cyane Imana ikumugisha Makatsa nawe turamwakiriye muri iki gitaramo iyi konseri ya nzakingura ya
Prosper Nkomeze amakuru makuru yanjye ni meza ndashimana actually nko kubibona meza neza cyane ni buri gihe ni iki kiguteye kumva yo kugomba kuboneka muri concert ah bon jewe urabizi nkunda umuziki cyo ni cyambere kuna baye myaka myinshi cyane byagira ku muziki ukunamye no guhimbaza imana bikabakarusha so rero hamwe no gufatanya niko gusenga kwa ni nkaho nje gusenga njye nago mifata nkonje muri concert nafita nkonje gusenga ya nk'umukristo ari wese ibyo ntagara ubwa mbere nkunda gukora kenshi nkunda kujya muri mu bitaramo bya gospel ashobora kuba muri iminsi wenda gukizwa wenda oya nakijwe kera njye n'umukristo nabatijwe umwaka ushize mu kwezi kwa gatanu mbatizwa kwa Minyoni muri Women Foundation naho nsengera so urumva rero ndi umukristo of course ntabwo ntabwo ndi gukizwa ahubwo nsanzwe ndi yego niki witeze muri concert ya nitezemo byinshi Prosper umuhanzi mwiza twese tumaze kumenyera hari indirimbo ze ubutumwa atanga mu ndirimbo ndega nitezemo ko hari benshi cyane baraza gufashwa uyu munsi kurusha ibindi bihe byose byabayeho kandi nikeza ko tumaze kumenya ko abahanzi ba gospel muri ino minsi rwose bahagaze neza cyane makaca niya ndirimbo kunda nibura imwe ya Prosper Nkomeze zose ntabwo navuga ngo iyi ariko zose ni indirimbo akenshi nkunda kumva zikangura ku mutima vraiment ndagushimiye cyane kuganiriza Celebs Magazine thank you Celebs Nkomeze ni umuhanzi wamenye gihe ki nyine binatumye uyu munsi witabira concert yewe Prosper namumenye mbere ya covid cyako senga muri zone tempo kandi niho asenga iyo mu rubirizi kabeza urumva rero namumenye mbere yaje kurimba muri church yacu mbere rero turanga gataririmba ho nge nibwo munsi ya mbere n'ubundi yakoreye muri Camp Kigali nari mari n'uyu munsi rero naje kabisa ariko se umubona icyo gihe nyine wamubonaga nk'umuhanzi umunsi uri kubona umunsi ugiye kumurikiza album ebyiri bavuga ko wamubonye ari umucuranzi yinjira mu muziki wamubonaga nk'umuhanzi ufite imyaka itanu ushobora kuzamwitega Prosper muri Imana igira ukuntu izamura umuntu wayo Prosper n'umuhanzi navuga wenda utaratinze hasi cyane wahise uzamuka rero kuri archive ya album ebyiri ziwe uyu munsi ni byiza cyane biranejeje bigaragaza ko sinabonye mu minsi ishize yakoze ibitaramo Dubai yakoze igitaramo Kenya yakoze igitaramo i Burundi yagiyeyo so rero nko mu myaka ibiri Prosper abateye ubwoba kabisa ndi umwe mu bantu bakurikirana imbuga nkoranyambaga za bucece bucece nabonye uri umwe mu bantu bamufashije kwamamaza niki cyaguteye kumva amufashe ofete buri ajanvye niyo wigeze kuvuga akantu kera turi kuri mezo aravuga ngo ati ni nkiriba iyo ufashe umuntu ntago bigenda ahubwo birakura tuvuge urugero challenge namukoreye zigera muri ebyiri buri hari umuntu wambonye ataranze buri ya gospel ni industry nini cyane kandi hari abantu babatakuzi rero kumufasha one ntago ari kugira ngo azamfashe nuko turi abavandimwe kandi ibintu byose wabigura uretse ubuvandimwe rero Prosper turi Kenya turi Camp Kigali dukora yari ahari rwose yaricaye imbere rero ibyo muha nibyo yabanje kumpa mbere kandi sindi kumwishyura ahubwo no gushyigikira umurimo arimo ariko se Sam hari indirimbo ze uvuga uti izi ndirimbo zarafashe mu rena nyuragamo mu bihe bikomeye humura mwana wanjye ntacyo uzaba ndi kumwe nawe urabizwe uvuga ngo ti Titi Brown Gabi kamaze turakwakira kuri Celebs Magazine. Murakoze cyane. Ni cyo kintu wakwifuriza ni rije jambo wabwira Prosper Nkomeze. Ijambo namubwira nti congratulations. Ntabwo byoroshye gutegura igitaramo kandi si rimwe si kabiri akitegura igitaramo n'ukuri congratulations kandi mwifurije ibyiza gusa Imana ikomeze musiga amavuta ku indirimbo ze ziradufasha cyane. Mwifurije rwose komeza gusigwa amavuta no gushaka Imana. Imana ikomeze imuhe ibihimbano bishya bihezagira cyangwa se bihesha umugisha ubwoko bw'Imana kandi yakomerezaho ntarekeraho cyangwa ikindi gihe tukeneye gukomeza kubona ibitaramo bye Imana imuhe umugisha murakoze cyane nangwe murakoze Irene turakwakiriye kuri Celebs Magazine murakoze babyeyi uriyumva gute muri igitaramo cy'Nkomeze ndanezerewe ni rihe jambo nibura rimwe wabwira Nkomeze kuraje kubera ko uyu murimo w'Imana akora ni mwiza kandi muri ibi bihe urakenewe cyane ni rene usanzwe uri umuntu ugira akazi kenshi iyo zaboneye umwanya wo kuza mu gitaramo ni ibintu uba watanzemo igitambo cyangwa ibyo bigize priorite niki cyatumye bigira priorite Prosper n'umuvandimwe
inshuti yanjye ni umuvandimwe turafatikanya kenshi rero ku munsi we ukomeye ngomba kuhaba yego mwamenyanye ryari n'icyo cyabaguye yego ko Prosper muzi kera kera cyane bwa mbere yaje kundeba ataramenyekana ambwira ko namufasha so tugenda dupushinga gake ngora ku isango kibabaje nuko bwa mbere duhura yari akinyarika ngurira ibiryo icyo gihe bikuguriye akajya ambwira ati mbabarira ubirye icyo gihe akubwira ngo umufashe byari muri management cyangwa kumufasha oya promotion yari akeneye urumva yari yakoze indirimbo nyinshi ariko imwe abantu bayikunda mu buryo bumutunguye abona ko n'izindi byakunda rero avuga ati mwamfashije mukasiya ku maradiyo byibuze yari afite igitaramo ategura igitaramo cya mbere rero biza kugenda bikunda ariko mu bihe bitandukanye watweretse tara nyinshi hano hanze abantu bishimye uwo munsi muhura mukaganira ku ndirimbo ze wabona uyu munsi azaba agera ubwo muri kantu mpembye icyarimwe yego Prosper sibyo umuntu utazi imiziki cyangwa se utazi gospel niwe wakibeshya ko ibi akora atabifitiye umuhamagaro Irene uri umuntu ushyigikira gospel cyane niki kigukurushije nuko byose ndi bigezweho na Kristo hari ubuhamya se ufite noneho kuri Prosper uyu munsi agiye kumurika album ebyiri wari yumva ute niki kikuri ku mutima wumva ushaka kumusangiza nawe butumwa nyine wumva nawe muramutse mwiye kano kanya wamubwiye njyewe Prosper nkunda kubimubwira kenshi kubera ko afite inyandiko zihambaye afite umuhamagaro ukomeye rero buruko duhuye ndamubwira ngo nibwo agitangira aracyafite byinshi byo guha abantu aracyafite byinshi byo gusangiza isi rero nkawe n'abandi bagenzi be bakora gospel ubu nibwo bakwiye gukora cyane ahubwo yego yego bavuze ko ari umuhanzi ukunda afite n'abantu ufite mu nshingano ukunda haba hari itegeko kugira professional dorcas na Prosper mu mezi ushobora kuzakora nta ndirimbo bavuze ko ari umwanditsi mwiza nuko mbyemera ni nako mbibona ariko ntago nemera ko korabo za gospel zipangwa njya kubona ukabona birabaye aramutse yibasabye mwayimuha ntabwo twayimusaba ahubwo se yayiduha kuko ntabwo nitayemo twitege ikikomeye cyane hagati ya Destina na Dukas ndetse na Gomezi ntabwo numvishe twitegura ikintu gikomeye hagati ya Vestina Dorcas ndetse na Nkomezi oya ntimukitegure hanyuma Irene tutarasohoka uherutse muri Canada mu gutegura konseri za Vestina Dorcas umaze gufinaliza atari cyo waremeje n'aya makuru mashya bahamagara ntabwo turafinaliza njye sin ni imyemerere mba mbone ikwiriye sometimes wenda bakabona ko bamwe bidakwiriye ariko si byiza guhubukira ikintu kinini rero ibintu byose mba nifuza ko nabitegura ntuje bikaba ari byo rero nibirangira neza tuzabitangaza iyo gahunda irahari ibyangombwa 80% birahari byo kugira ngo ibyo bibe nabyo nagiyemo ariko ntabwo ndabona touch yuzuye nibirangira tuzabitangaza mwamaze kwanzura ukwezi bizaberamo ibitaramo kandi nkubwiye ko tuzabitangaza oya ndavuga urumva 80% imyiteguro bizabera byose ukwezi koko mwamaze kwanzura ibyo birimo byo tuzatangaza oya Irene wibeshika urumva wagiye ni Canada avuga ati ni konso cyo gutegura nyine ndashaka kugira ikintu gishya ushobora kubwira abantu igihe ari cyo si na Canada gusa sibyo turateganya to mu bihugu bitandukanye kuko turifuza gukora ibintu binini ariko byose biratwara umwanya biratwara n'ingufu ubu rero nta kintu nakubwira gusa gihari nuko turi gukora imiziki myiza vuba turarekora n'indirimbo umuntu uzababona uzabona President Dorcas kuri stage ariho hose azabona ibintu byiza yaba mu Rwanda cyangwa hanze y'u Rwanda akoze cyane rero nimba byibuza gospel umuntu yayumva uwo munsi ari kwiyahura niyahure nimba yayumva uyu munsi ari gusambana ntasambane nimba yumva uyu munsi ari gucumura nacumure bakwiye gukora cyane kugira ngo ubwo butumwa bube bwinshi Clapton Kibonga turakwakira kuri Celebs Magazine murakoze cyane umeze neza meze bon uje muri iyi concert isobanuye iki kuri wowe njyewe nabanza kuvuga ko ndi n'umufana wa Prosper cyane kubera indirimbo ze indirimbo cyane cyane zireba abantu bari mu bihe bibabaye zibakomeza nkaba nkunda indirimbo ze cyane kubera ko iyo nzumvishe numva nkomeye numva mfite ukwizera Clapton mu ndirimbo nyinshi Prosper
cyangwa se iguhiringa umutima nkunda urarinzwe nkunda urarinzwe cyane kuri uyu munsi ni iki wabwira Prosper Hans icyo namubwira cyo namubwira ngo felicitation kandi turamushyigikiye Imana ikomeze mukoreshe imirimo ikomeye Murakoze cyane ku tuganiriza. Namwe murakoze. Patrick turakwakiriye kuri Flash TV by'umwihariko ikiganiro Celebs Magazine. Murakoze cyane. Muri concert ya Prosper Gomez. Urimo uraplayinga miherore. Ndimo ndakora nka stage manager. Ngiye gukora kuri stage muri cyane byanye na sound system. Byose. Iyi decoration, iyi stage, biriya byose niho birimo. Nange ndi umukozi. Sound ni ya Martin Sound. Niwe wateguriye bya sound screen amatara kuri bari kubona bivanga bimeze neza byose ni bya Martin Sound ariko hagiye afite abakozi bagiye batandukanye ushinzwe sound uri kuri mixer uri kuri stage uri gukoresha amatara uri gukoresha izo screen nabo abari team y'abantu banini cyane ibintu biragaragara ko mushobora kuba muyimazemo igihe kinini cyane byaba twagiye kingana gute kugira ngo ikintu cyose kijyane na sound kibe cyarangiye twatangiye kwestara kwa gatanu gushyira ibintu bya stage dushyira ama speaker dushyira ibintu byose tukarese cyane saa sita rwose ubundi sound check nimugoroba bya byarangiye saa sita turagaruka turonye turabicana bimeze neza niyo mpamvu ubona ari perfect nta kibazo turagushimiye cyane murakoze cyane sante iyi ni Flash TV nk'uko musanzwe mubizi ikiganiro cyo ni Celebs Magazine tugeze amahirwe yo kwakira Musabwa ni umustari ni umwe mu bantu bamenyekanye mu gucuranga igisirimba umukunga ni umuhanga cyane turakwakiriye kuri Celebs Magazine thank you my big brother wambaye neza cyane asante niba kwambitse ni ibitekerezo byanjye ibitekerezo byawe biragaragara yuko nzakingura live concert wayiha agaciro cyane imyambarire ukuntu usa biragaragara yuko ari ibintu mu by'ukuri wateguye umaranye igihe ni iki kintu mu by'ukuri ni rero jambo wabwira Prosper Gomez ikintu namubwira nta kindi ni uko just akomeza gushyiramo imbaraga mu bintu ari gukora kuko aracyakeneye abantu n'imbaraga z'Imana nyinshi kugira ngo akore n'ibindi biruta uko yategura concert just mu Banyarwanda gusa so icyo namubwira gusa ashyiremo imbaraga akomeze yizere Imana ko n'ibitari bingibi Imana izabikora Nkomezi uhari nk'umufana cyangwa uhari nk'inshuti yiwe mpari nk'umuvandimwe ni ukuvuga ngo nzakingura live concert nk'igihe nka konseri navuga nini urabona ukurikije abantu bahari aribo bantu n'ubundi wewe expectingaga mu by'ukuri ntago navuga umubare w'abantu n'expectingaga kubera ko ntarinze baguze amatike cyangwa abari bitabiriye bari bafite kwitabira ariko njyewe numva ko bahagije numva ko bahagije kubera ko mu bwami ibintu dukora ntago ari sacrament nta nubwo ari twe dukenera gusa bake beza bari buze kugira icyo batahana cyangwa se bari buze kugira icyo bunguka mu bwami so rero iyo ugiye kugendera kuri kantine y'abantu benshi nta sare twabona tubakiramo na arena yaba ntoya n'amahoro stadium yaba ntoya kuko abanyarwanda ni benshi bageze muri miliyoni zirenga cumi na nenye urumva rero bose baje cyaba ari ikibazo so rero ahubwo aba bagenewe ubu butumwa tugiye gutanga uyu munsi niwe bagomba kubwakira nageze mbabonye mbona ni nabo bagomba kuwaba nyine yes that is it iki gitaramo kije gikurikiwe n'igitaramo cya Krizo Ndasingwa cyabaye ku itariki eshanu mu cyumweru gishize ntekereza ko abantu nkurikije ibyo abantu barimo bagenda bavuga bati abantu babaye bakeya aho ntabwo byaba biterwa n'igitaramo n'ubundi giherutse kuba cya Krizo Ndasingwa sinzi ko yaba ariyo effect wenda ariko kubera ko yabonye abantu kandi ni gospel wenda tuvuge yajya kwenda yaba baragiye muri sekira bakaza wenda hano muri gospel wenda bakabura ntekereza ko ariyo victim ahubwo nyine ni ubushake bw'Imana tu niko yashatse kubikora wenda ariko ahandi wenda tutabigize spiritual cyane hari igihe wasanga wenda ari wenda strategy bakoresheje zo kwamamaza igitaramo uburyo baselinzemo tickets zabo abantu bakorera bamamarije so wenda cyane iyo udashyizemo imbaraga cyane muri ibyo bintu hari igihe ibintu
bidakorwa neza nkuko byari byiteguwe ariko ndakeka ko wenda Krizo attack affecting ngo ko abantu bakunzi be simpamye ko babahuje jana ku ijana wenda ngo wenda shaka kuba barakunze biri akurusha ibindi no so rero kandi cyo nuko hano harimo abahanzi batandukanye utaje kubwira Prosper yaje kubera Gabi Kamanzi yaje kubera Serge Rugamba yaje kubera abacuranzi nkanje naje kubera bande na nkomezi sorumba n'abantu babatandukanye so sinizera ko Krizo yaba arabaye victime y'iki gitaramo neva ntabwo byakonde nk'umucuranzi ukomeye cyane muri iki gihugu musabwa uhari nk'umwe muri timu n'ubundi ari mu mucurangire cyangwa uhari nk'umuntu ushaka kugira ngo nawe ukurikirane iki gitaramo nge nitabiriye igitaramo bisanzwe just nk'abandi bose so ntago ndi bukoremo urakoze kutuganiriza kandi n'ubutaha nitugukenera tuzi ko tuzakubona cyane rwose nta nawe uranjya hese urakoze cyane urakoze nawe brother Celebs Magazine nk'ibisanzwe tugeze amahirwe yo kwakira umwe mu bastari bakomeye cyane muri iki gihugu muri comedy navuga yuko ari umwe mu bantu bari ku ruhembe rw'imbere turakwakira umushumba urakoze cyane meze neza turashima imana kabisa umwaka wose nta kibazo dufite uyu munsi muri konseri nk'iyi konseri ya nkomezi niki wayivuga yohana ni ibyishimo cyane ko gospel nje nyikunda imbere cyane kandi abantu ba gospel ndake ku nibo bari gukora cyane Krizo avuyeho haje nkomezi ejo wundi tuzabona za true promises zagisubizo nibiki byose urumva ko ibintu bimeze neza kabisa ya kandi ni ibintu byiza duhaye ibintu byiza kabisa ya uyu munsi uko wago expectingaga niko wagenze ya urumva jewe cyambere muri concert ya gospel cyambere ni umunezero kandi warurimo kabisa ya kuba bino bitaramo bimo bigenda bikurikirana tumenya nko kurya cya Krizo cyabaye mu cyumweru gishize ashize icyumweru na nkomezi yahise akora indi konseri urabona nta kibazo cyabayemo mu buryo bwitabiriye okay sinzi wenda kubera ko byakurikiranye abanzu ntago banganaga kandi umwe yakore muri arena buriya muri arena ubona ari hanini kuruta hano wenda okay mamya ko muri ghost ubundi tuba dusangiye abakiriya mbona ko nta kibazo gikomeye cyari kirimo kubera ko n'ubundi abantu bari bahari kandi tagati y'umukristu susukuzuza nuko abantu baza wenda akagiramo babiri batatu bangahe bakizwa numva ko ari byo ngiza kenshi kandi bari barimo kabisa yamo njye ndamushimira cyane intambwe yateye yo kuvuga ngo akoze live concert n'abanzi bake ba gospel babikora harimo Mbonyi na Krizo wagikoze rekeka abandi nyine baracaza gahoro gahoro cyo nambwira ni ugufatiraho kabisa kandi ibintu akora turabikunda cyane yamva ari byo bwiza urakoze cyane kugana na Celebs Magazine yego namwe murakoze cyane Amen.
never lack in your life. Thank you for blessing us with what God has blessed in your life. May you go nations, may you go nations, proclaiming and declaring the word of God. May you sing to nations, and may they receive the love of God that they truly deserve to know. Kabisa bagiye baza Irene turakwakiriye Irene turamwakiriye MIE turamwakiriye Christophe turakwakiriye man of God turakwakiriye Thank you for loving me papa obligado Ayoe yende bani nziza Thank you obligado turi kumwe n'undi muntu uri buze kubana natwe nyuma ariko munyemere mbasogongezeho uwo ari we n'umuntu Emma was that you uriya nako twiza tumuvugurira abamwita G flat give it up for G flat kandi ubwo G flat mu gifaransa ni fa dièse okay fa dièse yitwa fa dièse ngo dufatire kuri fa dièse amazing munyemerere mbabwire undi muntu uri buze kuza of course twese twateranirijwe hano na Prosper Nkomezi umukozi w'Imana Imana iri gukoresha mu gihe cy'ibiteye ubwoba ariko turaza kuba dufite n'undi muntu waririmbye indirimbo nziza aririmba ku mahoro amahoro But I'm sorry, but she's a legend, she's a queen, she has blessed us. Yet she deserves to be celebrated. Munyemerere rero muri aka kanya keza ntabatindiye tujye kwakira umuvugabutumwa. Ndababwiye ngo ntabwo muri budusige hano, turacyafite byinshi, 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 byinshi. Bwira mugenzi wawe ngo byinshi. Kurakara
tuza na mu mucyo ubu tugenda tudafite ubwoba kubw'intsinzi yawe ya Yesu amaraso yawe yadukuye
urakoze kuza tugifite Mwami Yesu Baba wanyujuje indirimbo Wow.